komeze umugisha uri ha mwana cyane nubwa mbere mbonye umuntu udafite ururimi kandi uvuga uwiteka mugire neza kandi natwe abana bacu bazabakurikira umusenge ari umwana wanjye w'umuhungu nawe azatera intambwe mu yanjye ubwo rero ni nayo mpamvu niyo ngenda nkorera imana niyo ngenda nkora ivugabutumwa ntabwo umuntu mutinya nta nubwo ntinyamashusho yabambona cyangwa se yabanyumva ahubwo icyo ntinya n'ingaruka z'ikiba umuntu yakora bityo bigatuma aba ukubiri n'imana ndakwinginze mwami utwambike ubone wari umwana ari umwana nta rurimi mfite aho ruziye dore uko rwari rumeze banaruciye dore uko ameze yaraba weza dore nabaye ubusa sinabasha kwikiza ndamutekuye nona sinabasha kwikiza narimbuka ariko mwami unyambike unyambike unyuhagire ibyaha mwami muri aya masaha unyuhagire ibyaha muri iki gitondo unyuhagire ibyaha urimbuka mutabarasi ntacyo nzanye mu ntoki ariko mwami harimo n'ibanga ryawe mwami dore aho aremereye rwarageze ubundi ntarwo afite mu mezi atandatu nagiye kwa muganga banjyanye kwa muganga nsanga mu bitaro by'Ikibogora abahazi barahazi nko muri za 2003 kambare nko mu kwezi kwa munani muri 2003 mu kwezi kwa munani hari abadokteri baba specialiste bavuye mu mahanga b'Abanyamerika ubwo hari abakurikirana iki kiganiro barakoze ku bitaro by'Ikibogora muri uwo mwaka bari abaganga bashobora kwita babikurura bakabyumva icyo gihe abo badokteri barandebye babona iyo nyama ndetse babona n'uburwayi batamenyereye kubona inyama yabyimbiye munsi y'ururimi ruba mu gisenge ntago rumanuka kumva ni ikibazo ya nyama barayibaze kuko hano mu Rwanda nta byuma bihari byo kuyipima bayohereza muri Amerika kujya kupima muri laboratwari ngo barebe ubundi ni ikibazo ki uyu mwana afite cyangwa se ni burwayi iki bw'indwara butuma inyama ikurira munsi y'ururimi ikazamuka ikatugura ururimi rukaba mu gisenge icyo gihe bayibaga ururimi rwasubiye mu mwanya warwo umugingo we yazamura ikiganza umuntu wemeye kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo we bwa mbere yazamuye ikiganza mukomeye imana amashyi nimuze mwigire hano hino tubasengere muze mwigire hano hino tubasengere reka mbabwire umubiri w'inyuma twarawambitse kandi twawushakiye iby'ingenzi kugira ngo usirimuke twawushakiye byinshi kugira ngo ukunde usirimu ukunde ugaragare neza ariko umuntu w'inyuma w'imbere tumwambika ubusa bityo dukoze izina ry'uwiteka isoni ab'isi mbese nyine twivanga twifatanya na satani ariko imana kuri uyu munsi wa none ishimwe yuko igiye kutwambika undi mwanzuro ishimwe yuko igiye umwana muto nge byantanga mwami nyambika imbaraga unshoboze muri uru rugendo umwuka wawe ataye muri njye unyandikure mu gitabo cy'urupfu unyandike mu gitabo cy'ubugingo urakoze mana ngaho gwino utaye muri njye ubane na nyirise kubera gukunda agasosi wari umushi nubwo wari ufite ikibazo cy'ururimi ariko ufite ikibazo cy'ururimi n'igikomere ariko ntibyakoraga kuri umushi ntibyakoraga kuko nabashaga kurya inyama bankanjiraga ibijumba nkabimira bankanjiraga imyumbati nkayimira kumva
iyo ni imirimo y'Imana igenda ikora ku myaka 10 oh no mbere y'imyaka 10 gato ndavuga nyine wageze ku myaka 10 utarashobora kwirisha nageze ku myaka 10 ntarashobora kwirisha bityo rero umuntu witegereje cyangwa se umuntu ndebye mu kanwa akabona nta rurimi mfite rugero wenda nyuma yuko iyo nyama bayibaze maje kugira imyaka igera nko muri 6 gutyo urabona ishusho y'akagafoto gato yakari hano ku gitabo niko ururimi nyuma rwaje kugenda nyuma yuko aruvuye mu gisenge cy'akanwa ni inkuru ndende ni amateka maremare ariko mu mateka y'ubuzima naciyemo cyangwa se inzira y'urugendo nanyuzemo kugira ngo nonaha ubu tuvugana mbe nduwondiwe uri kumva ko ni inzira itoroshye ni inzira y'umusaraba bityo rero byinshi mu byo nagiye mpura nabyo mu buzima byagiye bimbera nk'ishuri kuri njyewe kugira ngo kuri munsi wa none ninza kuvuga Imana nzaze kuvuga Imana ntitaye ku maso y'abandi cyangwa se abanseka cyane ko kuri iki gihe cya none umuntu yita ku cyubahiro cy'umubiri we cyase ku cyubahiro cy'izina rye cyane aho kwita ku cyubahiro cy'Imana ndetse rimwe na rimwe Imana yamuha ma message ukajya usanga ari gutinya kuyabwira ikiremwa muntu kandi nge naje gusobanukirwa ko ikiremwa muntu ntabwo gitinyitse nta nubwo gikanganye ahubwo imbere y'Imana ahubwo igikanganye ni imyuka ihanga ku kiremwa muntu kubera ikibazo nari mfite noneho rimwe mama aza kwinjira mu mwuka wo kuba yansubiza kwa muganga yumva umwuka uramuhata ko najya kwa muganga byanze bikunze ko najya kwa muganga koko byabaye ngombwa ko njya kwa muganga ariko abantu b'irusizi abantu b'irusizi hano muri site nimba ari umuntu uri gukurikirana iki kiganiro uturuka muri site njyewe ni Pacifique urya mwana uhaheruka nko muri za 2007 muri iyo myaka hafi aho ngaho wari ufite ururimi rwabaga hanze wahavuye baruciye ushobora kwibwira ngo narapfuye mu nyuma ariko ndacyariho ndashima Imana kandi ndacyariho ku bw'umugambi w'Imana ndiho ku bw'umugambi w'Imana ndiho kubw'ineza y'Imana yangiriye andebye anyitegereje ubwo bamwe baravuga ati nitumubaga ururimi arapfa abandi uwo mudokteri anyitegereje sinzi nimba ari umwuka y'Imana wamuvugiyemo aravuga ati uyu mwana ni amagambo yivugiwe n'umuganga nimba uwo muganga ashobora kuba akiriho ntago mbizi neza wambaza ururimi yaza mpamagara cyangwa se akanyandikira akansuhuza nanjye nkamumenya yego urashaka kuzamuha akantu iki Imana izashaka ikizima nuko ariko wanamushimira nanamushimira ehita umubwira nimero yawe 0 7 8 4 1 3 7 nimero iri kuri WhatsApp uramutse hari azakwandikira wazanyandikira cyangwa se ukamvugisha ninge Pacifique wabaze mfite imyaka 5 ishyira 6 ako zajya kumushaka ushaka gusanga gihari akuri bira bitaro yego icyo gihe rwa rurimi mara rubaze ahubwo mbaza ngo bakimara kubaga ururimi byagenze gute nahise mvuga ako kanya navuye kwa muganga ndi kuvuga uvuga se wari bize kuvuga okay barampamagaraga Pacifique nkitaba Perezida se imeze gute bebeza Pacifique bebeza iyo nashakaga amazi yo kunywa none reka mbasetse uburyo navugaga no nabivuga gutyo mu rugo bataka bamenya sinyare ko inyota yanyishe nkeneye amazi yo kunywa biragaragara ko Imana imurimo niyimuha n'imbaraga akabasha gukoresha ibimenyetso cyangwa se ariko ubuhamya ari gutanga buratuma iyo mana imurimo natwa yidusangisha tukamwumva nicyo nshingiraho si nicyo gusa ko gifite A na B namaze imyaka 7 mvirana amaraso kubikomere mbibutsa ko bakimara kumbaga
kubwo impamvu z'uko ntasubiye kwa muganga indodo urabizi ko iyo bakobaze badoda indodo ni nge wazikuriyemo n'ibiganza byanjye nagiraga gucya ngakoza nk'urutoki mu kanwa ngashakisha urudodo nahura n'urudodo nkahita ndukuramo arushyiraho nga urukwa ngo urudodo nakuragamo n'urwo ahantu habaga haraboze nyine hasa naho hari kurana gakuramo urudodo gakuramo urudodo kugeza ubwo za ndodo zose nadozwe bakimara kumbaga ururimi nazikuyemo zose zikarangira nza kugira igihe cyo gutangira kujya mvirira na maraso mu buryo bugaragara ururimi rurabora najya nitsamura inyama y'ururimi kagwa nimvuga inyama y'ururimi hazaga ibiheri ku rurimi bigashinyika rukiyasa noneho byamara guhisha nakitsamura nkabona bigize gute biguye hasi ikintu ntangariza abantu gusa nacyo uyu mwana w'umuhungu agumemo imbaraga n'amavuta nimutayivugira amabuye twakiriye umukozi w'Imana Pacifique hagiye kutwibwira Pacifique ni igitangaza ko kubona none mu ikote tukumenyereye hejuru utambaye none niki gitumye uje wambaye none hejuru utambaye ubusa nuko kuri muza none ntabwo nje mwivuga butumwa nta ma message nje kubaha anje nka Pacifique kugira ngo tuganire ariko Pacifique bira bintu biri kuvugwaho mu buryo butandukanye harabavuga ngo nta muntu umukozi imana ukwire kugenda yambaye ubusa ari kuvuga ubutumwa ese koko ufite ibintu bigushyigikira byerekana ko bira bintu koko umwuka wera yayobora umuntu kugenda yambaye ubusa kugira ngo wenda ntago ari ubusa buri bwo hasi ariko tukubona wakuyemo agashati hejuru bituza bigaragara bira bintu birejejwe birejejwe byejejwe n'uwiteka ko ibyo mvuga ibyo nkora byose bishushanya kwera kw'Imana kereka nimba wenda naraje nambaye ubusa nyuma ugasanga koko ubusa bwanjye bukoze ibisa n'ibyo ubusa ariko naje nambaye ubusa ariko bifite message ariko nibyo buri abantu mu bintu batajya bamenya naba Ezekiel Imana ajyaga babwira ngo Ezekiel ngo gende ufate amabyi akibaze none muri iminsi ubonye umuhanuzi aje yikoreye amabyi akagenda akajya kuyatekera haranya bugogo wowe bahita bavuga ko ari iki umusazi ni umusazi ariko rero abantu baba bivugaho nuko rimwe na rimwe ari byo tuba tutarasomye ba Ezekiel n'abahanuzi bakuru bazwi Imana yabwiraga gukora ibintu bidasanzwe hari nawe yabwiraga ngo ibaze none hari wowe yabwiye ngo genda urongore maraya ibaze indayizwi mu gihugu cyose ukabona umuntu w'umukozi w'Imana wa rapotre baramubwira ati mu gihe kuno mwukumva inkuru ishyushye agatwiko karasohotse gakomeye cyane ati atapotre nuko yajyanye yandaya arayirongoye ari mu buhanzi murumva ibintu biba rero mu buryo bw'umwuka rimwe na rimwe ntabwo dutukire kubyivangamo ariko icy'ingenzi ni ugutega amatwi tukumva icyo umukozi w'Imana Imana yamutumye kuko byanze bikunze icyo dukwire kumenyera abantu ni imbuto ntabwo aribyo turi kubabonaho inyuma ahubwo ni imbuto z'umwuka wera kandi Pasi ntekereza ko ibyo uvuga nyine nabyo ari ubuzima ubamo atari ibyo kuvuga gusa nawe ugerageza kubishyira mu bikorwa niko bimeze okay urakoze cyane Pasi rero ni Pacifique iradukunda aratwibwira ndetse ajya no kutugezaho ubuhamya bwe n'abatamuzi bamumenye kuko mwari mumenyere nyine kumubona yambaye ubusa mu masoko hejuru yiturumbuye ari kuvuga Imana uri gutaka urira rwose uririra abantu b'Imana babwira ko bambaye ubusa kandi ko bari kwibwira ngo barambaye ariko Imana iri kureba ikabona bari yambuye umwambaro wo gukiranuka nibyo kandi n'ubutumwa bugaragaza kuri hano hanze Imana igumugisha dugaye ikaze ibwira abantu noneho nge nifuje ko abantu bamenya ngo Pasi ninde uyu munsi abantu bakubona
hari hanze ariko ntibaramenya Pacifique ninde. Yego ndabasuje kandi nishimiye kubana namwe muri iki kiganiro ari mwe mwampaye ikaze ndetse namwe mwemeye kuza gukurikirana iki kiganiro mwese ndabasuje kandi nishimiye kubana namwe. Nge muri kumwe ni Pacifique Iradukunda uvuga ukuri yambaye ukuri mwene Kristo ufite inkomoko mu isi uvuka ku babyeyi basanzwe ariko nanone wabyaye bwa kabiri n'amaraso ya Yesu Kristo. Nk'uko nabibabwiye amazina ni Pacifique Iradukunda nakubayeho mu buzima butandukanye n'ubw'abandi. Yego nandi kumwe n'abandi ariko aho Imana yashimye ko nyura hari intambwe Imana yagendaga intambutsa cyangwa se hari amayira Imana yagendaga ifungura mu buzima bwanjye butandukanye n'andi mayira abandi bose banyuramo. Ayo mayira ni ayahe? Yego inzira ya mbere navutse bigaragara ko nta rurimi ngira, iyo ni inzira ya mbere y'imibereho. Rwabaga he? Navutse hari inyama yabyimbiye munsi y'ururimi bityo igapeza ururimi rukazamuka rukaba mu gisenge cy'akanwa. Bityo rero umuntu witegereje cyangwa se umuntu undebye mu kanwa akabona nta rurimi mfite. Urugero wenda nyuma y'uko iyo nyama bayibaze maje kugira imyaka igera nko muri itandatu gutyo, urabona ishusho y'aka gafoto gatoya kari hano ku gitabo, niko ururimi nyuma rwaje kugenda nyuma yuko ruvuye mu gisenge cy'akanwa. Ni inkuru ndende, ni amateka maremare, ariko mu mateka y'ubuzima naciyemo cyangwa se inzira y'urugendo nanyuzemo kugira ngo nonaha ubu tuvugana mbe nduwondiwe, uri kumva ko ni inzira itoroshye, ni inzira y'umusaraba. Bityo rero byinshi mu byo nagiye mpura nabyo mu buzima byagiye bimbera nk'ishuri kuri njyewe kugira ngo kuri munsi wa none ninza kuvuga Imana nzaze kuvuga Imana ntitaye ku maso y'abandeba cyangwa se y'abanseka, cyane ko kuri iki gihe cya none umuntu yita ku cyubahiro cy'umubiri we cyangwa se ku cyubahiro cy'izina rye cyane aho kwita ku cyubahiro cy'Imana. Ndetse rimwe na rimwe Imana yamuha amamesaje ukajya usanga ari gutinya kuyabwira ikiremwa muntu, kandi nge naje gusobanukirwa ko ikiremwa muntu ntabwo gitinyitse nta nubwo gikanganye imbere y'Imana, ahubwo igikanganye n'imyuka ihanga ku kiremwa muntu. Ubwo rero ni nayo mpamvu niyo ngenda nkorera Imana, niyo ngenda nkora ivugabutumwa, ntabwo umuntu mutinya, nta nubwo ntinyamashusho y'abambona cyangwa se y'abanyumva, ahubwo icyo ntinya n'ingaruka z'ikiba umuntu yakora, bityo bigatuma aba ukubiri n'Imana. Uwo uravuga ko ushingiye ku mbabazi naho Imana yagukuye, yego, ntabwo utinya kuba wakambara ubusa ugiye gutanga mesaje y'Imana ukajya mu bantu, nicyo kibigutera wumva udatinya umwana w'umuntu? Ubusanzwe ntabwo ntinya umwana w'umuntu kumurutisha Imana, ntabwo bishoboka, nta nubwo nzigera mbikora. Wenda bamwe nibazana se kabucura bakakagutunga kakabunda, ibyo wabivuga pasi? Wenda bamwe bashobora kumva mvuze ntya bagatabwa ati uvuga batarabona ariko ijoro ribari wariraye. Yego ntabwo ntacyo gutinya gihari. Urugendo rwa mbere nuko wabayeho utagira ururimi, abaganga bavugaga iki? Yego bwa mbere mvuka navutse ubwo uri kumva hari inyama yabyimbiye mu ururimi, abadokteri bitegereje bamwe bararebaga akabona nta rurimi mfite, abandi bitegereje neza babona ururimi ndarufite ariko ruri hejuru mu gisenge cy'akanwa, ahubwo inyama yaragira rutuga ruba mu gisenge cy'akanwa. Bamwe bati turamutse tumubaza nonaha yapfa, ahubwo reka tumuhe randevu y'amezi atandatu
umwana amaje kugira amezi atandatu nibwo wenda dushobora kuba twabaga iyi nyama tukayikura. Vuri kumva murugo baranyuye naro ruhinja birumvikana yamana irandinda bigera mu mezi atandatu ko nka byo byabaga bigoranye ariko Imana yanigisha kugutungisha ikijojo kimwe kikaba cyagutunga kurinda ukuze cyangwa se gitonyanga kimwe cy'amashereka kikaba cyagutunga ibyo ntago simvuze ko na ari gitonyanga kimwe cyantunze Imana yantunze mu buryo bwayo muri cyo kuko ntiwashoboraga konka konka ntago nabishoboraga ariko nyine hari uburyo nyirabugenge n'ubugenge bwayo hari uburyo byagendaga nkonka yego amezi atandatu mbere yuko ashira ariko akaza amakuru bantu baza babegera ababyeyi kuko papa ni dusabe sorange na no papa ni gitera serive a mama ni dusabe sorange twabaye Rusizi Rusizi za Nyamasheke ndetse na Rusizi niho nabagiye ururimi Nyamasheke mu Kagano niho navukiye ubwo abahazi barahumva ubwo rero muri icyo gihe bamwe bakaba bati genda umuvuza hana ngira ngo rimwe mama yafashe umwanzuro wo kunjyana kumvuza ibukavu muri Kongo bwa mbere ntari nabagwa angeje ibukavu muri Kongo angeje kwa muganga abadokteri banyitegereje bavuga ati ariko kweki abaganga b'abanyarwanda badakangutse mu mutwe badatekereza kure kibara kuki batayiseho mubaga barabona iki kintu kitamuhitana icyo gihe batavuga ati reka dufata umwanzuro wo kumubaga bafata umwanzuro wo kumbaga ndetse ngeze kwiseta neza ngiye kujye bagiye kunkira kwiseta mama umutima uramuryora musimbuka ahita ntorokana ibitaro mva ibukavu ntabazwe ntanasezerewe n'ibitaro amburi kumva abaganga bari bategereje utitaje tumubage baje kubaga umuntu babura umuntu dusubira mu rugo nyuma mama komeza gusenga ariko Imana ikagigira ibyimuhishurira ndetse n'ibyimubwira ko bijyanye n'uburwayi bwanjye ariko nanone bitavuze ko n'abahanuzi b'inyoma batabaho abagiye bahanura urupfu ku buzima bwanjye none ndacyari uri kumva nk'umuntu wahanuye urupfu ku buzima bwanjye mfite amezi atandatu ubu nkaba mfite imyaka 20 ubu muhuye yakubwira ati n'ubundi uzapfa ariko duhuye n'ubundi yambwira ngo nzapfa kuko n'ubundi gupfaho nzapfa ntabwo mbihakana sibyari ngombwa ngo abihanure ariko urwo yahanuraga rw'icyo gihe rw'amezi atandatu kuva kera abantu z'ibinyoma ntagiye batabayeho ariko ngiye ubuzima bwanjye bufite inkomoko imibereho yanjye cyangwa se inzira y'ubuzima naciyemo bifite inkomoko ubundi papa yasinye nyanye n'Imana kuyikorera kera cyane ntaravuka ariko ibyo yari yemeye ku Mana ntiyabikora uburu kubivuga papa wakiriho ndabivuga kiriho ubwo nutahura ataha kwande koko ni ntaha ukubwira ko yasuzuguye Imana oya nabwo sukumva ngo yagiye mu byaha ahubwo we ibyo yasinyenye n'Imana cyangwa se imihigo yahize nta mvuze gutyo nawe arabizi imihigo yahize ku Mana mu gihe runaka na situation yari arimo ubundi akanwa kararema ibyo uzatuza akanwa kawe ubwira Imana ngo nigukemurire iki kintu kiniki ngo uzayigenza mu buryo ubona ukayikina theatre hari uburyo bitazakugwa neza noneho ariko nanone muri ayo mezi atandatu mama yagiye gusenga ahantu ku musaza umwe ntari kwibuka neza ahageze yasenga akajya yumva ijwi rimubwira ngo nta kintu kidasanzwe Imana yabakoreye bikagenda ukuntu noneho mama biteze amatwi yumvishije atekereje neza
yibuka imihigo ishobora kuba yarahizwe wenda mu gihe runaka ntaravuka. Noneho akomeza gusenga, akomeza gusenga, akomeza gusenga. Arangije kudusengera turataha, ariko Imana ivuga ko izankiza, izakurikirana ubuzima bwanjye. Mu mezi atandatu nagiye kwa muganga, banjyanye kwa muganga nsanga mu bitaro by'Ikibogora abahazi barahazi, nko muri za 2003 Kambare nko mu kwezi kwa munani, muri 2003 mu kwezi kwa munani hari abadokteri baba specialiste bavuye mu mahanga b'Abanyamerika. Ubwo haramutse hari abakurikirana iki kiganiro barakoze ku bitaro by'Ikibogora muri uwo mwaka, bari abaganga bashobora kwita babikurura bakabyumva. Icyo gihe abo badokteri barandebye babona iyo nyama, ndetse babona n'uburwayi batamenyereye. Kubona inyama yabyimbiye munsi y'ururimi, ururimi ruba mu gisenge ntago rumanuka, kumva ni ikibazo. Ya nyama barayibaze, kuko hano mu Rwanda nta byuma byari bihari byo kuyipima, bayohereza muri Amerika kujya kupima muri laboratwari ngo barebe ubundi ni ikibazo ki uyu mwana afite, cyangwa se ni burwayi ki bw'indwara butuma inyama ikurira munsi y'ururimi ikazamuka ikatugura ururimi rukaba mu gisenge. Icyo gihe bayibaga, ururimi rwasubiye mu mwanya warwo. Abantu mubyumve neza, ntabivuga nka mukumva ko wenda ari inkuru mpimbano cyangwa se ari ibintu bisa naho bitasobanutse. Birasobanutse kuko na n'ubu ngubu ndamutse mpamagaye ku bitaro by'Ikibogora ko hari abaganga baho banzi cyangwa se bazi na famiye yange bagikora muri biriya bitaro. Noneho ya nyama barayibaga barayijyana, twe turataha. Dutashye ntabwo twongeye gusubira kwa muganga muri kontrole. Dutashye ururimi rwari rwabaye ruzima, ururimi rwari rwasubiye mu mwanya warwo. Ariko bakimara kumbaga, ntabwo twongeye gusubira kwa muganga hehe, muri kontrole. Naherutse kwa muganga uwo munsi bambaze, ntabwo nongeye gusubira kwa muganga undi munsi. Ururimi rutangira gukura rusohoka, ruragenda ruba hanze. Nagize imyaka igera muri 5 ururimi rwanjye ruba hanze, ngira ngo niko kaka gafoto mubona, rugenda rukura rugenda ruba hanze. Muri iyo myaka 5 ururimi rwanjye rwabaga hanze, ntago nta soni mfite zo kubivuga, nta soni mfite zo kumva ngo nyuma y'uko mbaye umusore mbaye umujene ngiye kwishyira hanze, ngiye kwisebya, ngiye kwimena inda. Hoya, ahubwo ni ibihamya Imana, n'imbaraga z'Imana yakoze imirimo n'ibitangaza ku buzima bwanjye. Ariko nanone mbitegurira ejo hazaza, uko nzaba ndi cyangwa se n'uko nzaba mpagaze mu gihe cy'ibyiruka ryanjye no mu gihe cy'amasaziro. Ubwo rero ubwo ururimi rwanjye noneho rwabaga hanze, reka mbabwire, mu ijuru hari Imana itandukanye n'uko abana b'abantu bareba cyangwa se imimerere y'abana b'abantu uko ihagaze. Mu ijuru hari Imana itandukanye n'ibyo byose. Abanyamasengesho bariho kandi basenga, hakaba n'abandi banyamasengesho bariho basenga ariko badahagaze mu mwanya muzima Imana ibashakamo, aho amajwi ya Satani ashobora kuza akivanga akabongorera bakibwira ko ari amajwi avuye ku Mana. Mbese nyine badafite ubwenge bwo gusesengura ijwi ry'Imana n'ijwi rya Satani. Rero niho handi usanga ngo umuhanuzi yahanuye ibinyoma, rimwe ukumva ngo yahanuye ibintu birasohora, ejo ukumva ngo yahanuye ibinyoma. Nuko ngo abari mu gakiza atakarimo neza, nta mpano y'ubwenge aba yarasabye iva ku Mana imusaba kumenya neza nimba koko ibyo ahanuye nimba ari ukuri. Benshi bahanuye ko mpfuye, abandi nabo bahanura ko nta buzima mfite, ariko n'abandi nabo bahanura ko imbere yanjye hari urugendo.
kandi nzavugana uri kumva muri iyo myaka ntabwo navugaga ntabwo nabashaga kuvuga uri kumva kuva icyo gihe mu bwana bwanjye natangiye kurya ibyo kurya bitetse mu nkono niririye njye ubwanjye Pacific mfite imyaka 10 ikindi gihe waryaga bigenze bite naryaga ibintu by'ibisosi nabyita amapotage muri iki cyanone ndetse bitewe n'ubuzima bwo hasi hari ubwo rimwe na rimwe wasangaga indyo yatetswe atari indyo byoroshye ko nayiryaho kandi nta yindi ndyo ihari icyo gihe barankangiraga nkamera bakankangira nkamera nimba nta buryo bwo gutegura indyo yanjye bwabonetse nimba ari inyama njye ndi mu bantu bakanjiwe inyama nkazimira kubera gukunda agasosi wari umushi nubwo wari ufite ikibazo cy'ururimi ariko ufite ikibazo cy'ururimi n'igikomere ariko wari ntibyakoraga kuri umushi ntibyakoraga kuko nabashaga kurya inyama bankangiye bankangiraga ibijumba nkabimira bankangiraga imyumbati nkayimira kumva iyo ni imirimo y'imana igiye gikora ku myaka 10 mbere y'imyaka 10 gato ndavuga nyine wageze ku myaka 10 utarashobora kwirisha nageze ku myaka 10 ntarashobora kwirisha kubera ikibazo nari mfite noneho rimwe mama aza kwinjira mu mwuka wo kuba yansubiza kwa muganga yumva umwuka uramuhata ko najya kwa muganga byanze bikunze ko najya kwa muganga koko byabaye ngombwa ko njya kwa muganga ariko abantu b'irusizi abantu b'irusizi hano muri site nimba ari umuntu uri gukurikirana iki kiganiro uturuka muri site njyewe ni Pacifique urya mwana uhaheruka nko muri za 2007 muri iyo myaka hafi aho ngaho wari ufite ururimi rwabaga hanze wahavuye baruciye ushobora kwibwira ngo narapfuye mu nyuma ariko ndacyariho ndashima Imana kandi ndacyariho kubw'umugambi w'Imana ndiho kubw'umugambi w'Imana ndiho kubw'ineza y'Imana yangiriye tujya kwa muganga tugize kwa muganga dusanga baba dokteri baragiye dusanze baba dokteri baragiye ubwo nari mfite imyaka 5 ishyira 6 sanga baba dokteri baragiye ariko dusanga umudokteri w'umwirabura ndewe ndagerageza kugenda nshamuca make kugira ngo twihutishe dusanga umudokteri w'umwirabura nawe umuspecialiste andebye anyitegereje ubwo bamwe baravuga ati nitumubaga ururimi arapfa abandi uwo mudokteri anyitegereje sinzi nimba ari umwuka w'Imana wamuvugiyemo aravuga ati uyu mwana njye mfite icyizere ko ndamutse mubaze yakira kandi no kuvuga azavuga kandi afite ejo heza ni amagambo yivugiwe n'umuganga nimba uwo muganga ashobora kuba akiriho ntago mbizi neza wambaza ururimi yaza mpamagara cyangwa se akanyandikira akansuhuza nanjye nkamumenya yego urashaka kuzamuha akantu ikimana izashaka ikizima nuko wanamushimira nanamushimira ehita umubwira nimero yawe 0789841117 nimero iri kuri WhatsApp uramutse hari azakwandikira wazanyanekira cyangwa se ukamvugisha ninge Pacifique wabaze mfite imyaka 5 ishyira 6 ako uzajya kumushaka ushaka gusanga gihari kuri biriya bitaro nta kibazo ndabitegura ntabwo kuva muri generation ubwo nabagwaga ururimi ntabwo nongeye gusubira muri iriya ntara y'iburengerazuba ndategura kuzajyayo ngahura n'abantu baho yego icyo gihe rwa rurimi bararubazi ahubwo mbaza ngo bakimara kubaga ururimi byagenze gute nahise mvuga ako kanya navuye kwa muganga ndi kuvuga uvuga se wari ubizi kuvuga barampamagaraga Pacifique nkitaba perezida perezida se imeze gute bebeza Pacifique bebeza iyo nashakaga amazi yo kunywa none uri kamba sex uburyo navugaga
No, nabivuga gutyo mu rugo batakamenya sinyare ko inyota yanyishe kandi yamaze yo kunywa. Ariko bambaga ntabwo namenye kurya n'ubundi nk'ibisanzwe. Nakomeje kurya amapotage. Ariko nanone igikomere kuko cyari gikomere imiti nakoresheje niyo nari nakuye kwa muganga icyo gihe. Indi ni ya farumasi. Ariko n'ubundi byose kimwe mu miti nakuye kwa muganga nta muti wamfashaga. Igikomere cyahoranaga ububisi ko nagize igikomere kuva icyo gihe, ariko nyine nkagira igikomere kitari grave cyaje gukomera maje nko kugira mu myaka icumi mu myaka icyenda igikomere cyaho bambaze kuzamura kugeza mu myaka cumi n'icyenda muri 20. Yego. Nari ngifite cya gikomere cy'ururimi 1920 kitari cyakira. Bibutsa ko bakimara kumbaga mfite imyaka 6, ntabwo nasubiye kwa muganga muri control cyangwa nsubire kwa muganga mu gukurikirana indwara. Ubwo nakomeje kuba mu buzima bwo hanze muri sosiyete. Umwaka bambazemo niwo mwaka nahise njya ku ishuri. Abantu bashobora kwibaza se umuntu avutse nta rurimi agira yize kuvuga ryari, yagiye mu ishuri ryari? Umwaka bambazemo niwo nahise njyamo mu ishuri. Ufite imyaka 10? No, bambaze mfite imyaka 6. Itanu n'igice ikiri 6. Nibwo bambaze. Tujya ku ishuri. Uwo mwaka rero nahise njya ku ishuri. Urumva Imana yarahabaye. Noneho umva kwa muganga abantu bo muri karitsiye Birusizi muri site. Mbaza wajyaga kubona ukabona abantu baje kudusura, nyamara atari kudusura, baje kudusura. Ari kugira ngo arebe Pacifique. Uwitwaga Kirimi kirakaswe. Mbaye normal nangiye kuvuga. Ariko ntangira kuvuga nateraga story mu rugo ndi umwe mu bantu yo nabaga ndi mu rugo. Nta muntu wa boringaga story zo guseka n'ibindi bitandukanye. Iyo mpano ndayifite iyo nabishatse ndagaye uraza kod tusigira akantu gasigara kasetsa n'abantu wenda bo batishimye. Wenda sinzi uko umuntu agenda kuri ibintu bigenda bihinduka. Ariko nanone ntabwo simvuga ngo byaragiye burundu. Ako naho mariye gukura ibintu bijyanye na komedi cyangwa se gususurutsa abantu imbaga nyamwinshi narabikozemo za expo Murindi. Abantu batendinze ibikorwa bya expo Murindi nahakoreye byinshi bitandukanye za MC. Yego. Pasi rero reka twe gutinda kuri icyo gitangaza. Abantu bamaze kumva ko uri umuntu Imana yacishije mu nzira y'urugendo rw'uko wabayeho ubuzima, ufite ikibazo cy'uko ururimi wavutse usa nkaho ntarwo ufite, ahubwo urufite ruza kugira ikibazo. Nuko Imana ikora ibitangaza, bararubaga urakira, uyu munsi ukaba ubasha kuvuga. Urimo urivugira ko icyo ari cyo ushingiraho wowe uvuga ngo nzakorera Imana uko izantuma kose n'uburyo bwose zambwira nzemera kubukora. Nicyo ushingiraho? Nicyo nshingiraho, si nicyo gusa ko gifite A na B. Namaze imyaka 7 mvirana amaraso kubikomere. Mbibutsa ko bakimara kumbaga kubw'impamvu z'uko ntasubiye kwa muganga indodo. Urabizi ko iyo bakubaze badoda. Indodo ni nge wazikuriyemo n'ibiganza byanjye. Nagiraga gucya ngakoza nk'urutoki mu kanwa, ngashakisha urudodo, nahura n'urudodo nkahita ndukuramo arushyiraho ngaho. Urwa ngo urudodo nakuragamo n'urwo ahantu habaga haraboze nyine hasa naho harikurana. Gakuramo urudodo kugeza ubwo za ndodo zose nadozwe. Bakimara kumbaga ururimi nazikuyemo zose zikarangira. Nza kugira igihe cyo gutangira kujya mvirirana amaraso mu buryo bugaragara. Ururimi rurabora, najya nitsamura inyama y'ururimi ikagwa. Nimvuga inyama y'ururimi, hazaga ibiheri ku rurimi bigashinyika rukiyasa. Noneho byamara guhisha nakitsamura nkabona bigeze gute biguye hasi.
mbana muri ubwo buzima igihe kingana n'imyaka 7 nagerageje kwivuza hano Kanombe ngerageza kwivuza Faisal ngerageza no kwivuza hano CHK ariko nagarukiraga mu guca mu byuma nagarukiraga mu guca mu byuma za scanner MRI ndetse na za laboratoire hose nagiye nyura ubwo rero nyuma yo kugira icyo kibazo cyo kuvira na maraso ndetse no kubora kuri ururimi ndashima Imana ko kuri uyu munsi wa none nakize nta muti wo kwa muganga nongeye kunywa ndetse nta n'umuganga nkoze uretse Imana yonyine yaje igashyira Yesu ryasezeranye Imana yahaye mama ryasezeranye Imana yahaye ababyeyi yuko nzagenda nkira uko nzagenda nkura nuko tuzagenda turushaho gusenga yarisohoje ejo bundi mu mwaka ushize nibwo nakize burundu ibintu byo kuva maraso ku rurimi birahagarika ibintu byo gukomereka ku rurimi birahagarika birakozinga iki gitabo rero nacyanditse mu gihe nari ngifite ikibazo cyo kuvirirana ku rurimi eke nari ngifite igikomere nari maranye iyo myaka 7 yose ndetse umwaka nacyanditsemo ni nawo umwaka nakizemo iki gitabo byukuri kirimo ubuhe butumwa iki gitabo nacyanditse nyita umwana w'u Rwanda ariko nanone hepfo gato ngiha titre ivuga ngo ibanga ryanjye mfite ku mutima risa n'igikomere kibisi agahinda haragahe muri ubwo burwayi cyangwa se muri iyo mibereho hari ubuzima naciyemo bwibanga bujyana n'igikomere gihorana ububisi ndetse n'agahinda kadashira ubwo rero nacyanditse ndi mu bihe bibi cyane nandika ibyiruka ryanjye ndetse nari no guca mu buzima bugoye aho ibyo nifuzaga mu buryo bwanjye ntabibonaga aho nahagaritse kwiga mbona ubuzima bwanjye bubaye busa n'uburangiye aho nagerageje kujya gukora bisanzwe imirimo isanzwe ariko ihirwe amahirwe y'ubuzima simbashe kuyabona aho iki gitabo nacyanditse maze imyaka 3 nkora ubwo nari meruka kwa muganga bari bambwiye ko kugira ngo bambage nkeneye amafaranga agera kuri 3,000,000 nenye kugira ngo banyakire mu bitaro nyuma yo guca mu byuma icyo gihe naravuze ati ntabwo nzagaruka hano kwa muganga ntabonye ayo mafaranga sinzagaruka kwivuza ntari umukire niko nahise mvuga muri uko kuvuga gutyo nahise ntera intambwe yo kujya gushaka amafaranga ariko ngiye gushaka amafaranga ya mana yavuze ko izanyikiriza aho nagiye nyura hose ntayo nigeze mbona ndagenda ngira agahinda noneho ngira agahinda ngira umubabaro hari abantu bamwe twagiye dukorana cyangwa se bagiye bampa akazi bakampa akazi batazi papasi yanjye nakoraga akazi ndi gushaka 4,000,000 hari abanyambuye hari abatarampaye amafaranga mu gihe nabaga nyakeneye hari abampemukiye ariko bampemukiye ndi gushaka 3,000,000 zo kujya kwa muganga zirenga zo kugira ngo cya kibazo nari mfite cy'ururimi nivuze gekire ariko iki gitabo nyandika ngeze kuri ya kano numvuga nti mana none nimba utabikoze bigende gushya ariko uwo mwaka nacyanditsemo nta n'ubushobozi mfite bwo kujya kugiye printingisha cyangwa se kujya kukemprima Imana ibi binyujije mu bundi buryo mba mpuye n'umuyobozi wa Paruti mu Rwanda publisher Paruti sinzi nimba uwo muryango bawuzi bamwe mu bari kudukurikira ni umuryango wa Kiliziya Gatolika wandika ibitabo mu Rwanda igitabo bambahaye proposal yacyo bakirebye baracyakira nanone nyuma yaho mpita nandika ibindi bitabo bibiri ntagiye kuvugira hano nabyo ngiye kubona mbona barabyakiriye nubwo ngo mu gihe kizaza iki gitabo kizaba kiri ku isoko gisomwa mu buryo butunganyije yego kiri ku masoko ntabwo ndagishyira mu masomero ko baracyagikosora ntabwo barasoza ariko ndashima Imana yuko Imana itegura urugendo rw'umuntu inategura n'iherezo ryarwo
ikindi kandi Imana iyo yahisemo ko uzaba igikoresho cyayo igucisha mu ruganda mu buzima bumeze nk'igerageza kugira ngo waje gukira burundu utabonye za miliyoni naje gukira burundu ntabonye za miliyoni ntazi ukwezi na kiremo nge nagiye kubona mbona maze ukwezi ntari kuva amaraso hajya nireba hajya nshira nkongera nkitegereza amacanwa nshire naraciraga nkitegereza nkunkakaya kugira ngo numve nimba wenda hari ukundi kuntu ndetse kanagerageza gutoneka ururimi ngo ndebe nimba haba hakirimo ibisebe ariko biragenda Imana irabikora ibikora ndeba bamwe baravuga ati ndwaye kanseri ko santé de santé najyagaho hano Kanombe bashaga kunjyana muri urgence gutuma ambulance bitewe n'ukuntu igikomere cyabaga gihari ariko bitewe n'uko nabaga nzi ko ningera hejuru biri bugenda ukundi kuntu ahubwo ati mwitonde ndagenda ndijyana ariko ndashima Imana ko kuri uyu munsi wa none arigire igikirema kandi kagikomeza ari ikomeza umugambi wayo ku buzima bw'umuntu urakoze cyane nishimwe rikomeye cyane kandi koko ufite impamvu yuko wakorera Imana wirekuye impamvu irahari kuko naba bahanuzi bahanuguraga gupfa soko bitari gushoboka wasanga baranahanura gukuri nti na Yesaya yagize gutya Yesaya yaragiye abwira Ezekiel amubwira ngo urapfuye raga utende hari igihe twavuze babahanuzi ko bari baravangiwe ariko wasanga Imana yari yakongeje iminsi uziko Yesaya nyuma yaho Imana yarongera avuga ngo nabeho rero nawe ni ibintu bigaragara ko kiragiye uba warapfuye ariko Imana yarakurinze kugira ngo uyu munsi wikorere n'ejo bundi mba narapfuye sinakure sinakera n'ejo bundi mu myaka ishize mba narapfuye sikera n'ejo bundi rwose urupfu rwo rwari ruhari ariko Imana yarahabaye ariko uzi ko mu minsi yashize nari ngiye kuba impumyi burundu Imana irahaba ariko Imana yarahabaye ndareba Imana ishimwe cyane turimo twinjira mu gusoza twavuze ku rugendo rw'ubuzima bwawe Pacifique ninde ubwo twaherekera ariko Pacifique yinjiye gute mu muhamagaro kugeza ubwo akora bira bintu byaje bite kugira ngo uhaguruke ni ubwa mbere ujya gukora bira bintu ni iki cyakujemo wumvisha iki wabikoreye hehe byagenze bite Imana yari imaze iminsi insura insanga imbwira ngo nimpaguruke nkore umurimo ndetse nari maze igihe ndwana n'umuhamagaro imbwira Imana yabanjije kumisezerano ati wowe uzankorera ukiri umwana none yambwira ngo nzayikorera nkiri umwana byakubita n'uburwayi mfite nkabona ndapfuye mfuye ntanayikoreye noneho Imana ikajya ibimbwira uzi yuko mu masezerano Imana yampaye kenshi ubwo nasengaga Imana andi yose yayarekaga ikambwira ati umurimo wanjye imbere yawe ubwo rero mu gihe kerike nari ntegereje kuba natangira umurimo w'ivugabutumwa Imana yaraje iranyigira ambwira ati ngwambitse imbaraga nguhaye ijambo rya nshyize ijambo ryanjye mu kanwa kawe iki nicyo gihe cyo gukora n'ibindi nk'ibyo ngibyo ikindi kandi irambwira ngo izantungura bizatungurana nkubwiza ukuri ntangira ivugabutumwa natangiye ivugabutumwa nari ndi kwipangira iby'akazi bisanzwe ndi mu kazi bisanzwe bucya mu gitondo ibintu byahinduye isura bwakiye mu gitondo ibintu byahinduye isura bantangiye ivuga butumwa ibyo mwabonye uko mwabibonye nanjye niko nabibonye naje nyuma kwibaza ndi muntu ki ndinde wo kujya gukora biriya ese mbese nyine byaranshoboye twabonye bwa mbere aho wabanjije bwa mbere aho nabanjije bwa mbere warwanye n'abantu bari kukubuza yego atambara ibyo ntibibaho wowe nyuma yaho wibona gute nge ntago narwanye okay bo nago warwanye nibyo ariko
bashatse kumbuza ariko Imana igira gute irandwanirira ndetse n'umurimo w'ivuga butumwa nari nagiye gukora Imana ibyo yagennye ko ndi buvuga uwo munsi ndabisoza feedback y'ibyabaye cyangwa se y'ibyo naje kubona mu nyuma abantu barambwiye ati wa mwana uzicuza ntuzicuza ngo ibintu wakoreye hari uzicuza mu nyuma ibi bintu ngo nuko ukiri umwana nuko mbese nyine hari ibyo utari wagira gute hari ibyo utari wabona hari igihe utari wageramo ariko uzicuza bavuga ko nukuru kibona kuriya nkibona kuriya nzicuza ariko nta kwicuza guhari icyari gut icyo cyakanteye ipfunwe ni bya bindi byose Imana ari giye kunyuza mu bintu kugira ngo utazigera ugira isoni zo kugira gute zo gutumika warubizi ubwo rero feedback y'ibyavuye mu butumwa nanjye ubwanjye narirebye numva mfite isoni kuko nabirananze era video nanze kwereka mama nanga kwereka papa ariko birangira bagize gute bayibonye bavuze ngo iki abo ntago byabatunguye ntago byabatunguye barambwiye ati komeza ukore umurimo nyine cye ababyeyi bawe ndabemeye rwose ntago byabatunguye baravuze ati ati rwose nta kibazo mwana kandi ahubwo no mu bantu bakundaga kuntunga urutoki ati wowe ibyurimo ibyurimo nutitonda ngo wumvire Imana uzabona ishyano ubwo rero babonye mesaje za mbere bumva ngo abantu bababwiye ati byagenze gutya banabibonye tavuga ati guma mu murongo wawe ukomeze uhamye Imana bivuze ngo ibyo nkora nshyigikiwe n'ababyeyi kuko ababyeyi inzira y'urugendo rwanjye barayizi amakuru y'uko nzakorera Imana barayafite rero icyo nakora cyose nta pfunwe mfite kuri famiye Reka tuve kuri feedback z'abantu nyine barebera ibintu mu mubiri ese ubutumwa bwawe hari umusaruro bwageze kugeza uyu munsi umaze kujya ahantu hatandukanye umaze kugera ahantu henshi ku bantu benshi mu masoko ujya ujyayo ariko abantu babyakira bate ese hari abo burokora ukabona koko byabaye cyangwa n'ubundi bakomeza bagukritika bavuga ati uyu ni wa wundi ni wa wundi yego abanyamubiri nibo bankritika ariko nanone abanyamubiri bo mu mana nibo bankritika ariko umuntu mba natumweho we ni Imana mwuka wera ahita amusanga iyo amusanze ahita amuhindura intekerezo ze zose n'ibyo yagambiriraga bye byose akamutera kugarukira Imana bivuze ngo ivuga ubutumwa nkura rigira umusaruro nk'iyo ngiye ku isoko haba hari umuntu uba warahunze urusengero imyaka n'imyaka yumva adakeneye kumva ahantu bamubwira Imana rero iyo ahuye na Pacifique agira gute arihana umaze kubona abantu bihana maje kubona abantu bihana batari bakeye yaba mwihangane mvuga iki kintu nabonye na babandi bibinani babandi mushyiraho towa ko bidashoboka bagira gute bihana kubwa message natambukije urugero wabonye nk'umuntu umeze gute urugero nk'umuntu barazengurutse mu madini yose warahereye mu Katolika akajya muri ADEPR akava muri ADEPR akajya mu macaca akava mu macaca agasoreza muri Islam rikumva nabonye yongera kugaruka urugero nk'umuntu uba warakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwe yarakuriye muri Sunday school yarabaye umukristo imyaka myinshi nyuma akaza kugwa bagakora ibyaha bitandukanye ndetse n'ibyo butinganyi nabyo bakabijyamo mbona bihana n'abatinganyi mbona bihana hari umuntu wakwihannye haravuga ngo ngende umutinganyi ntabwo ari umwe sibyo n'abandi batandukanye indaya zo mu kabari zirihana n'abandi batandukanye kandi bagiye bari mu nce zitandukanye z'igihugu nshobora gukorera ivugabutumwa ikabuga ariko nkajya kumva umuntu wo mu majyepfo ahise agira gute arihana
uwikabuga yihanye n'uwo mu majyepfo bose ivuga butumwa ribagireho rimwe barihanye. Ibyo nkora ntumwe n'Imana, nshobojwe n'Imana, bigira umusaruro mu gihe cyawo cyangwa se mu gihe cyacyo, ndetse no kuba Imana yashimye ko Mwuka Wera ari bo basure binyuze muri nge. Ndiho nk'igikoresho cy'Imana, ntabwo ndiho nkanjye. Niyo mpamvu ntagomba kwiyobora ngo nitwara uko nshaka mu gihe Imana iri kunkoresha. Pacifique, umaze gutera imbere, ufite nk'imodoka nziza, uzayisohoka mukuremwe ikote n'amashati ujye mu bantu utanga ubutumwa nka buriya? Nta bwoba mfite, nta pfunwe mfite ryo kuvuga Imana. Uzayiparika hariya rwose? Yewe niba n'indege nzayiparika mu kirere, ngende nkuremo ikote, nambara ukuri, kwambaye ukuri, mbwira abantu ukuri banze kumva. Turimo dusoza, ndagira ngo by'ukuri tubwire niyihe mpamvu ipfunditse mu kwambara ubusa hejuru? Ntavuga ubusa abantu bakagira ngo bambaye ubusa bwose, ukuramo ishati. Iriya mesaje y'umubiri yo kuba ikintu cyambaye ubusa, hari abantu nyine nubwo ujya ubivugaho, ariko by'ukuri tubwire nko ni igiki kirimo? Iriya mesaje irakomeye birenze uko abantu babitekereza, birenze ibyiyumviro by'inyokomuntu. Iriya mesaje ikomeye kuruta uko ivugwamo, cyangwa se narangaje nkoresha ndiho ntambutse iriya mesaje. Kuko iriya mesaje iraziga kritika ku bantu bamenye Imana barimbukiye mu matorero, ikaziga kritika no ku bantu batari bamenye Imana barimbukiye mu mayira, mu masoko, ndetse no mu byaha. Iriya mesaje irakomeye, igakritika ku bashumba b'amatorero, bantu bafatwaho nk'icyitegererezo. Ukuri kwambaye ukuri, ishusho n'isura Imana ibabonamo, nuko abantu benshi bibwira ko bambaye, kuko bambitse umubiri barawugaburiye, ariko umuntu w'imbere yambaye ubusa. Kwambara ubusa k'umuntu w'imbere nuko ukora ibyaha wiyubageza nkana, sibyo? Nuko hari ibintu wasoneye, mbese nyine hari ibyaha byahawe bonasi, byahawe n'utubyiniriro ry'uko ntacyo bitwaye muri twe, turamutse tubikoze ntacyo bitwaye, tuzasenga cyangwa se ukumva ko uzihana ugeze mu cyumba cy'amasengesho cyangwa se mu rusengero, cyangwa ugiye gusenga gusa mu gihe utandukanye n'isengesho ukongera ugasubira kwa kundi. Ubwo ni ubusa bukoze isoni izina ry'Uwiteka. Kandi ngira ngo gukoza isoni izina ry'Uwiteka ni feedback z'uko nta cyizere abantu bagikunda kugirira abantu bamenye Imana. Rero iriya mesaje irakomeye, umuntu uzayumva akayitega amatwi azabona ubugingo, ariko umuntu uzayumva akayihinyura azarebana n'Imana. Njyewe ikiruta nuko mesaje icyo ngomba gutambutsa nagize gute, nagitambukije. Imana yampaye warning yo kutazajya kure y'ukuri, kuzababwira ukuri kwambaye ukuri, kuzababwira ukuri kubonerwa mu ijambo ryayo. Ibitandukanye n'ukuri ni urupfu rwanjye. Rero nukuvuga ngo ejo mutazumva mbahaye ukuri kose, nge nzaba ndi gukiza ubugingo bwanjye, kuko nyine ntabaho ukuri, ndabizi niko gupfa kwanjye, niko kurangira kwanjye. Murakoze. Urakoze cyane Pasi. Wenda turimo dusoza, mbese no mu rusengero uwagutumira uzambara ubusa? Umuntu ayoborwa n'umwuka w'Imana, kibuzwa byose na Kristo mw'imbaraga. Nimbona kuko bambaye ubusa mu buryo bw'umwuka, nta kabuza bwo kuzabura gutanga ukuri, kwambaye ukuri ku ntama za Kristo zikabohorwa. Ariko nibiba koko bambaye batiyambitse ubusa, nzatambutsa mesaje Imana izabibantumyeho ihwanye n'imitima yabo n'uburyo Imana ibabonamo mu gihe barimo. Ntabwo bivuze ngo aho ngeze hose nzambara ubusa cyangwa se nzambara ukuri. Urugero, hari amasoko ngeraho sinambare ukuri, hakaba n'amasoko ngeraho ntambara ukuri. Mwuka w'Imana niwo ugena uburyo ngenda nkora mivuga butumwa.
ejo utazasanga hari umwe uvuze ngo ese ko isoko ryacu yarigezemo tubona ntabwo akuyemo umwambaro wo hejuru ese ko isoko ryacu yarigezemo tukabona akuyemo umwambaro wo hejuru babiterwa n'uko umwuka w'Imana yagenye cyangwa se yayoboye ivuga butumwa ryanjye kuri uyu munsi kuri uwo munsi tuba twahuriyeho murakoze turagushimiye yego namwe ndabashimiye Imana igumugisha